Igihe naguhamagariye, igihe nagutunariyeho, wari uri mu biki ubundi? Wari uri kumpamagara, sindi nyoko ngo nze nguhibere. Yego ko ubwo se kunsubiza gutyo bitumije nkubwira icyo nari ndi kugushakira wantumbagane. Koko nta bwenge ugira ku buryo wirirwa uri kumbaza ubusa nimba ari nyoko cyangwa ari nyoko narakubyaye. Uhangara umbwira gutya ntumbagane ifite umutwe wagira ni akamami iyo bahondesha urusenda he. Maze rero wagahunguwe, nimba uri umuhungu cyangwa utari umuhungu, ntumbaze ubusa. Urumva kuba twaravukanye ntabwo biguhereza uburenganzira ko ukomeza kugenda urimo kumbwira ibintu bitajyanye n'ubuzima bwanjye uko ntekereza. Urimo kumva? Jyewe ureba Imana impaye amahirwe yo kuguta muri wese, naguta muri fosi ya yindi nayo imaje kuzura, nkatsindagira nkagushyira hasi hahandi ifumbire yatangiye kubora. Nakubonye. Mbese ntihasa neza nasa nabi birakureba ubundi wantumbagane? Naba ndeba kose ntabwo bikureba, kuko ntabwo ubuzima bwanjye ari wowe tanga burirara. Wareba utareba, ayo maso niba ndayahondesha iki, ibyo bitwa ibyo wagira ni ibikobokobo bya kayinja, za zindi nazo zirwaye kirabiranya. Turabonana kanzu, uraje urambona, urambona. Okay. Okay si biki, okay bayishyira mu cyayi ikanywa inshyushyu. Dore uko kareba n'amaso mabi, kagwe ku rutare rwa Ndaba cyangwa rwa Bisoke, ntago nzi iyo urajya kugwa. Ntabwo uko mbayeho mu buzima bwanjye ntabwo kuza wa muhungu shaka wagabanya ishaza. Ariko ko ndi kumva wigize umwere wirirwa mu biteyiteyi, wansubiza tukavugana ko wowe nkuzi kuri kwigira marayika. Ubwo rero uzi ngo abakuzi bose ntibirirwa bakuvuga ukigeza akaraya k'agahungu kirirwa mu biteyiteyi. Ese wabaye ubundi wigeze ubaye ba bandi bita ngo niba ari abatinganyi kuva ryari? Naba mu biteyiteyi ntabibamo, nakwambara papa ntayambara, ntabwo bikureba wowe. Kwinjira we gashibutisi. Twese kandi mwene data. Afatanyije nawe kubaka inzu. None se niba tutarafatanyije kubaka inzu, nta n'umushyitsi wagera iwawe kwe? Ku buryo wawe naje kwinjira ukanantuka. Uzizera umuvandimwe we gusa, Imana yawe. Twabanye kera, urabizi, warazaga nkaguhereza n'agatabo ugateraho, ariko uvuge ngo nta ndi umuvandimwe wawe. Okay, nimba ibyo warabimaga warakoze, rero uzabane n'abavandimwe wawe na nyoko na siko, ahubwo mbare 3 1 4 ntakikubona hano ngaha. Cyo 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 noco wahindutse yewe, gukira kwibagije gukinga. Nyamara ijambo uvuze urisubiraho, kuko ntabwo ari gusa nawe ushobora kuba watewe n'abazimu. Nigendere, nyamara ijambo uvuze umwanya wanjye urisubire. Ngo ndisubireho, ndisubireho, ukaja muri wese ukajya muri ngo wiki. Abantu umuntu aribyukiye neza agiye kwinywera agakoma ke, none ndebera sha ngo shitani iraje.